Yesu ashimwe torero ry'Imana tugeze mu mwanya mwiza wa mwanya dukunda wa mwanya w'ijambo ry'Imana wa mwanya twubaha turongeye tugezemo uyu ni umwanya dukunda nk'uko nkunda kubivuga kenshi mu nzu y'Imana ni heza mu nzu y'Imana hawe umunezero abakunda Imana murabizi kandi mugenda mubibona mu by'ukuri tugenda tuba ahantu hatandukanye mutuzi mu ngendo mu makwe mu manama ahantu hatandukanye ariko reka mbabwire umunezero wo mu nzu y'Imana njye nawe ntacyo nawugereranya nacyo kuko mu nzu y'Imana haranezeza bawumva umutima umeze neza Dawidi yarabivuze ngo naranezerwaga cyane iyo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Imana Dawidi yarazi gushishoza akareba ibintu kandi akabona iby'ukuri nawe mu nzu y'Imana haramushimishaga cyane ngo narishimaga cyane naranezerwaga iyo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Imana ibyo rero nanjye numva bimbamo kuba mu nzu y'Imana biranezeza kuba mu nzu y'Imana uba wumva ufite amahoro no kuvuga ngo izindi ntekerezo zindi ibibazo n'ibindi byaguhangayikije biba byagiye ku ruhande ukumva uri kumwe n'Imana Imana ishobora byose Imana izi byose Imana ireba byose Imana itarobanura ku butoni Imana y'urukundo Imana ibabarira ukumva mbese umerewe neza ubwo rero kuba mu nzu y'Imana ni byiza kuko mu nzu y'Imana humvikana inkuru nziza humvikana inkuru nziza kuko iyo abantu barimo bashima Imana bavuga iby'Imana yakoze umva ari ibintu byiza kandi iyo abantu bari guhimbaza bavuga umutima unezerewe kandi iyo abantu bari kuzamura ibyifuzo bavuga icyo bashaka ku Mana ukibuka ko hari iby'Imana yashubije n'ubundi wumva nanone unezere ukavuga uti Imana twarayisabye mu gihe cyatambutse kandi ibyo twayisabye yarabiduhaye n'ibi turimo kuvuga irabyumva nabyo izabikora Imana ishimwe ubwo rero kuba mu nzu y'Imana ni byiza gukunda Imana ni byiza gukorera Imana ni byiza gukunda ijambo ry'Imana ni byiza ibyo byose nibyo biduha amahoro bikaduha umunezero bikaduha kuba muri iyi si nk'abagenzi bajya mu ijuru mu isi ntabwo ari iwacu ni mu ijuru kuba mu nzu y'Imana rero bitwongeramo imbaraga mu rugendo tuvomamo izindi mbaraga hari ahantu henshi tugenda tuvoma imbaraga zidufasha muri uru rugendo iyo tuje mu nzu y'Imana rero nabwo tuba tuje kuvoma imbaraga cyane cyane mu ijambo ryayo ijambo ry'Imana tuvomamo imbaraga cyane Imana igufashe ubwo rero nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko ngiye kongera kuganira namwe ku ijambo ry'Imana kandi ndumva turi bufashwe ndumva turi bugire ibihe byiza mbere rero gusoma inkuru imwe hano muri Bibiliya nk'uko gahunda yo gusoma inkuru zo muri Bibiliya ijambo ry'Imana rikaba muri twe ribwiriye mbere yo gusoma rero aho Imana yanyeretse uyu munsi reka tubanze dusenge Mana ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza utugejejemo umwanya w'ijambo ryawe uyu ni umwanya ukomeye ni umwanya w'igiciro ni umwanya twubaha ni umwanya dukunda kuko ijambo ryawe twamaze gusobanukirwa neza ko ari ibyo kurya by'ubugingo ubwo rero iyo tugeze muri uyu mwanya turishima kuko tuba tuzi neza ko ubugingo bwacu bugiye kongera gufashwa ubugingo bwacu bugiye kongera kunguka ubugingo bwacu bugiye kongera kugaburirwa ndiyize rero mwami kugira ngo nukuri ijambo wateguriye ubwoko bwawe aka kanya rigire imbaraga n'ububasha wo kugira icyo rikora mu bugingo bwacu riduhindure mana rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa njyewe ugiye kuvuga rero ntaba ari njye mwami njyewe nce bugufi mbigikoresho wowe ushyirwe hejuru kuko uri Imana ibyo ushaka n'ibyo ushima Imana bitugereho kandi bitwubake kandi izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen uyu munsi turasoma mu ngoma za kabiri igice ni icya karindwi
murongo wa 12 tugende turangize icyo gice tugeze ku murongo wa 22 ngoma za kabiri igice cya 7 guhera ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 22. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Imana ibasezeranya ibyiza n'ibibi. Hanyuma Uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati nimwumve aramubwira ati numvise gusenga kwawe maze nitoraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu cyangwa ninohereza mugiga ku bantu banjye maze abantu banjye bitirirwa izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarira igicumuro cyabo mbakiriza igihugu. Uhereye none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu kuko ubu ntoranije iyi nzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye riyibemo iteka ryose n'amaso yanjye n'umutima wanjye bizayihoramo iminsi yose kandi nawe nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagendaga ugakora ibyo nagutegetse byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe nk'uko nasezeranye na so Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzabura umuntu wo gutegeka Abayisiraheli ariko nimuteshuka mukareka amateka n'amategeko yanjye nabashyize imbere mukagenda mugakorera izindi mana mukaziramya nanjye nzabarandura mbakure mu gihugu cyanjye nabahaye kandi iyi nzu nereje izina ryanjye nzayijugunya imve mu maso nzayigira iciro ry'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose kandi inzu ukwireshya uku uzayinyura imbere wese azatangara avuga ati ni iki cyatumye Uwiteka agenza atyo iki gihugu n'iyi nzu. Nuko bazasubiza bati kuko bimuye Uwiteka Imana ya basekuruza yabakuye mu gihugu cya Egiputa bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera nicyo cyatumye ibateza ibi byago byose. Twakira ijambo ry'Imana. Aya ni amagambo mu by'ukuri dusanzwe tuzi nk'uko munda kubivuga. Iri jambo ryo ryaranavuzwe cyane mu gihe cy'iminsi, reka mbivuge ngo mu gihe cy'iminsi y'icyorezo. Uyu murongo wa 13 wakunzwe kuvuga cyane uvuga ngo nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyangwa ni ntegeka inzigeze ngo zone igihugu cyangwa ninohereza mugiga ku bantu banjye ngo maze abantu bitirirwa izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru mbakiriza igihugu. Iri jambo ryaravuzwe cyane kuko byari igihe cyaryo uko rivugwa kuko mu by'ukuri turi mu gihe bisaba gusenga cyane. Bantu bitirirwa izina ry'Imana murasabwa gusenga. Bantu bamenye Imana, abantu bakijijwe birasaba ko dusenga kandi tugasenga ubudasiba kandi tugatitiriza tugashaka mu maso h'Imana ntiturambirwe ntiducike intege kubera ko ibintu birakomeye. Ijambo ryaravuzwe cyane kandi abaryumvise Imana ibaha umugisha kandi abari kuri urwo rugamba Imana ibaha umugisha Imana ibakomeze. Ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo guca bugufi, igihe cyo gushaka mu maso h'Imana kubera ko urugamba turiho ntabwo rworoshye. Ijambo ryaravuzwe cyane na n'uyu munsi rikivugwa. Bantu bitirirwa izina ryanjye nibaca bugufi
Imana idufashe cyane. Ariko Imana impiri ijambo yewe yanyeretsemo ikindi kintu. Yanyeretsemo ikindi kintu kivuga ngo iby'Imana yavuze ntabwo bihera. Kandi iby'Imana yavuze ni ukuri. Kandi ubuzima bwose tubayemo hari iby'Imana yavuze. Mu by'ukuri ubuhanga bwariyongereye nibyo, tekinoloji yariyongereye nibyiza, ubuhanga bwabaye bwinshi, ibikorwa muri iyi si ni byinshi. Ariko bene data, nagira ngo mbabwire ngo ibyo byose bigendera ku by'Imana yavuze, bigendera ku by'Imana yakoze. Nubwo buhanga nibyo bikorwa byose Imana ibitanga. Imana twahawe uyu munsi ngo Imana ibasezeranye ibyiza n'ibibi. Salomo umuhungu wa Dawidi yari amaze kuzuza inzu y'Imana. Murabyibuka ko Dawidi yashatse kubakira Imana inzu Imana ikanga, kavuga ati ntago ari wowe uzanyubakira inzu Dawidi, ndabizi urankunda, ndabizi ugira ishyaka, ndabizi nanjye ndagukunda, ariko ntago ari wowe uzanyubakira ubuturo. Dawidi yari umurwanyi. Dawidi yishe abanzi b'Imana benshi arabica, arwanirira Imana. Dawidi yari umurwanyi, biganza bye byahoragamo amaraso, yari umurwanyi. Imana itegereza avuga ati ibyo biganza byawe ntabwo aribyo bizanyubakira ubuturo. Avuga ati ariko ishyaka ugize ni ryiza, ari kumwe mu bana bawe azayubaka. Uyu ni Salomo rero umuhungu wa Dawidi amaze kubaka ubuturo bw'Imana Yerusalemu, buturo bwiza cyane n'ibikoresho byiza. Salomo yari umukire, Salomo yari akunzwe, Salomo yahabwaga amaturo ahambaye. Salomo yubatse urusengero rw'Imana rwiza rw'ibikoresho byiza, kuko yari akunzwe, yari afite ishyaka, yari afite ubwenge. Salomo yari umukire, yubaka urusengero rw'Imana rwiza, arangije umutima we nawe uranezerwa, aterura isengesho, arasenga, ashima Imana ibitangaza imukoresheje, ashima Imana icyo gikorwa cy'intashyikirwa akoze, arasenga yinginga Imana, aravuga ati Mana nguwo ubuturo bwawe bwera, nguwo urakoze Mana, nanjye reka ngusabe ubwoko bwawe Mana, ubwo buzajya busenga bwerekeje inyubako Mana, ujye uwumva uri mu ijuru atakira Imana. Imana irumva. Akimara gusenga, ubwiza bw'Imana bwuzura mu rusengero, nzu yose izaba umwotsi ubwiza bw'Imana, umwuka w'Imana. Imana ishimwe, Imana ibereka ko yamwumvise, Imana yumva gusenga kwe, irabiyereka, ibereka ikimenyetso, ibereka igitangaza. Ubwiza bw'Imana bwuzura urusengero. Imana ishimwe, Imana iranyurwa. Bene data, mbabwire ngo Imana ijya inyurwa, ikanyurwa n'ibikorwa byacu, ikanyurwa n'ubwitange bwacu, ikanyurwa no guca bugufi kwacu, ikanyurwa no kwishaka kwacu. Imana iranyurwa. Aha twasomye rero ni ahakurikira ubwiza bw'Imana bwuzura urusengero. Imana ibaha amasezerano, Imana ntibesha, Imana ni seriye. Nicyo nashatse kubabwira uyu munsi, ibaha amasezerano, ibasezeranya ibyiza n'ibibi. Mwene data, byiza n'ibibi biragendana. Ariko ahangaha harimo condition. Muzabona ibyiza nimukora mutya, ariko nimuteshuka muzabona ibibi nuko bimeze kuva na kera. Imana idufashe cyane. Imana iranyurwa. Iravuga ngo ku murongo wa 15, nguhereye none amaso yanjye azajya areba, n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu. Imana ishimwe. Ibiramushubije, nguhereye none amaso yanjye azajya areba, n'amatwi yanjye azajya yumva
gusenga kuzajya gusengerwa ahantu yanza ihaye umugisha Imana ishimwe Imana itugire neza ku murongo wa 16 ngo kuko ubuntoranije iyi nzu mpayereza kugira ngo izina ryanjye ribemo iteka ryose n'amaso yanjye n'umutima wanjye bizayihoramo iminsi yose kandi nawe nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagendaga ugakora ibyo mutegetse byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe nk'uko nasezeranye na so Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzabura umuntu wo gutegeka Abayisiraheli Imana ishimwe nugendera mu mategeko yanjye ukanyumvira kumvira ijwi ryanjye ukagendana nanjye nzabaha umugisha ariko bene data nk'uko nababwiye ngo Imana ishyiraho condition ku murongo wa 19 ngo ariko nimuteshuka hantu hakomeye cyane hatega amatwi mwene data ngo ariko nimuteshuka mukareka amateka n'amategeko yanjye nabashize imbere mukagenda mugakorera izindi mana mukaziramya nanjye nzabarandura mbakure ku gihugu cyanjye nabahaye kandi inzu nereje izina ryanjye nzayijugunya imve mu maso nzagira iciro ry'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose aha niho nashatse ko tuganira cyane Imana ni seriye ni inzu y'igitangaza kuko nababwiye ni inzu yagiyeho ibikoresho bikomeye kuko nababwiye n'inzu Imana yishimiye kuko nababwiye n'inzu Imana yagaragajemo ikimenyetso cy'uko yamwumvise ariko ishyizeho condition ariko nimuteshuka mukanga kumva mugakora ibyangwa n'amaso yanjye mukaranga izindi mana nzabakura mu gihugu nabahaye Imana ni seriye kandi inzu nzayijugunya imva imbere bene data abantu mwatekereze kubera ko muri iyi si tubayeho ubuzima busanzwe kugenda gutembera ariko ntiwenda ntitunasobanukirwe amwe mu mateka y'ahantu Yerusalemu Salomo yari amaze kubaka urusengero rwiza cyane reka mbabwire ngo abajyayo abajya Yerusalemu abajya kuhatemberera amahanga yose murabizi ko amahanga yose yashitse ubu umuntu wese arota kujya Yerusalemu abamaze kugerayo ni benshi abashaka kujyayo baracyari benshi ariko iyi nyubako turi kuvuga ya Salomo yubatse uru rusengero nagira ngo mbabwire muzabaza bagiyeyo muzabaza bari kujyayo uko bimeze ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi ntirugira nyirarwo Imana idufashe hararinzwe na Oni harasenyutse kuko Imana ni seriye yaravuze ngo nimuteshuka mukava mu mategeko yanjye mukanga gukora ibyo nshaka nzabakura mu gihugu Nebukadinezari se ntiyaje akahasenya akabijyana akabatwaraho iminyago usengera akarusenya ibikoresho byose akabijyana ubu hasigaye ibikuta Imana idufashe cyane ubu se si isibaniro Yerusalemu ni isibaniro ni ukuvuga ngo Abarabu Abayisilamu baravuga ati nta hacu natwe turi bene Aburahamu Abayuda Abayisilamu baravuga ati natwe twaha nta hacu bubatswe na Salomo byageze ubwo noneho barwana barwanye nyine amahanga arahaguruka ingabo zawo ni zijya kuharinda ubu ziraharinze hahora harinzwe ni ukuvuga ngo Abayisiraheli cyangwa abemera Yesu baragenda bagafata ku bikuta byasigaye by'urusengero bagasenga Imana yo mu ijuru Abarabu nabo Abayisilamu nabo bafata kuri ibyo bikuta bindi bari bazamuye bahita habo nyuma bakababuza nabo bagafata kuri ibyo bikuta bagasenga Imana yabo ngiyo yanzu Imana ni seriye ngiyo yanzu kubera ko bantu bamwe bashaka kujyayo n'ibyo abandi bo bagezeyo baranayibonye Imana yashatse kutwereka ko ari seriye yivuze ibivuze iyi nzu nzayikuraho izaba igishungero cy'amahanga abazahona hose bazahatangarira bavuge ngo se mana Imana yabahoye iki kuki byabaye gutya bazasubiza bati nuko bimuye uwiteka
bakivanga inzu y'Imana ntiyari inzu y'Imana batangiye gusenga ibigirwamana barivanze Imana sirakina ntibeshya nuko bimeze uzajyeyo uzambwira ntabwo rusengero rw'Yerusalemu rufite nyirarwo ntabwo ari urw'abakristo nta nubwo ari abayisilamu bose hararinzwe ntawemeye kuvuga ngo ni urwe Imana yarabyanze yarirahiye Imana tuyitinye Imana tuyubahe ivuze ibivuze nivuga ngo ni mugoma ni muhemuka nzabahana ni Imana ihana kandi ikavuga ati ni munyumvira mukanshaka n'umwete wose muzambona niko bimeze nibwo buzima abakunda Imana irabiyereka abayishaka barayibona abayigomera abayigomekaho abatayumvira abayirwanya irabahana iyo ni formule Imana idufashe cyane kandi Imana itugirire neza tugeze mu bihe byo kugenda dusobanukirwa ukuri ukuri kw'Imana ukuri kw'ijambo ry'Imana hari mu isezerano rya kera Imana idufashe cyane kandi Imana itugirire neza ku murongo wa 21 ngo kandi inzu ukwireshe uku uzayimina imbere wese azatangara avuga ati niki cyatumye Uwiteka agenza atyo iki gihugu n'inzu nuko bazasubiza bati kuko bimuye Uwiteka Imana ya basekuruza yabakuye mu gihugu cya Egiputa bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera niyo cyatumye ibateza ibi byago byose nasigira ngo ibyago byose isi ifite siyo yabyiteye kugira ngo se ingorane abantu bagenda bahura nazo ahanini siho bazikurira Imana itugirire neza ninde waruze ku Yerusalemu hazasenyuka ninde se wabiteganyaga ninde wabona urwo rusengero ukuntu ruhaga rw'inzu gukwireshya uku uwo ni Uwiteka wavuga ngo iyi nzu gukwireshya uku abazayibona bose bazayitangarira nawe utekereza urusengero rutagira banyirako barasenyutse ngo n'ibikuta na matongo cyokora ngo bajye bagafata ku bikuta bagasenga bakari abakristo bagenda bagafata ku bikuta by'ibyahoze ari urusengero bagasenga bakarira bagatakira Imana bakavuga ibibazo byabo Imana ni nziza ikabasubiza abayisilamu nabo bagenda bagafata kuri bya bikuta bari bazamuye nyine ngo baburize kuko rundi nabo ntibabashije kubyuzuza barabujije nabo bagafata kuri ibyo bikuta bagakubita bagahanga ngaye nguko ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ryashaka kutwereka ko Imana ari seriye ubyemere cyangwa ubyange Imana ni seriye ni Imana itivuguruza yanga ikibi yanga icyaha yanga umuntu yigomekaho yanga abasenga ibigirwamana bakabiramya abazira cyangwa abantu bakorana n'imyuka mibi irabazira ikabahana kandi ubwa bikabusenga ikaburimbura bakibagirana Imana itugirire neza kandi koko uzarebe iherezo ry'abakozi b'Imana bagiye bakorera Imana ku buryo bugaragara riba ryiza bagasigara bibukwa hakibukwa ijambo ry'Imana bavuze hakibukwa ibitabo banditse hakibukwa insengero nziza bubatse hakibukwa ibikorwa byiza by'urukundo bagize amazina y'abantu b'Imana kenshi ntabwo yibagirana kuko baba barakoze kandi bikaba byiza ariko amazina y'ibihangange ndabyita ngo ikira abantu bakoze ibyangwa n'Uwiteka abantu babaye babi cyane kenshi amazina yabo yibagirana vuba sinshatse kuvuga amazina kuko se na ngombwa ariko amazina yabo yibagirana vuba
bisobanura ngo imana icyo yavuze bayakivuze icyo yabitse bayacyanditse imana ikunda abayikunda abayishaka n'umwete bakayibona ariko abishyira hejuru abibone abishyira hejuru abayirwanya abona n'abanyamubabaro n'abanyabyago biruta ibindi imana itugire neza ijambo ry'imana ry'uyu munsi ryari rigamije kutubwira ko imana ari seriye yivuze ibyo yavuze iyo utekereje ibihe Salomo yarimo muri kiriya gihe amaze kubaka inzu y'imana i Yerusalemu ibihe byiza yagiranye n'ubwoko yayoboraga igihugu cyose ibihe byiza bagize bari gusengera hariya hantu ukuntu ubwiza bw'imana bwamanutse bukuzura urusengero nagira ngo bikuru ubibone ukuntu imana yabiyeretse ikavugana nabo ikabaha isezerano ibyo bihe bikurure byari ibihe byiza byiza mana yanjye sinzi ukuntu nawe wabyumva Salomo nk'umwami yaciye bugufi yapfukamye ari gusenga ari kwereka imana inzu yujuje yayo ubuturo bwayo ari kumwe n'igihugu cyose bose bari kuramya imana banezerewe imana ikishima ikabamanukira tekereza ibyo bishya noneho impamvu imana ari seriye ni uko yavuze ngo ariko nimuteshuka aha hantu hazaba iciro ry'imigani oh my god nimuteshuka hazahinduka iciro ry'imigani amahanga yose azahatangarira ese iyi ni ya nzu twari tuzi iyi ni ya nzu dusoma muri bibiliya yari yubatse ku buryo bw'igitangaza iyi ni ya nzu imana ni seriye abahabona bakubwira abajyayo bakubwira harasenyutse ntihagira nyiraho imana ni seriye mwene data imana ntinegurizwa izuru imana ni seriye mwene data iyi mana uyifata ukwiri ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomera ni imana iherekeza ijambo ryayo ibihe n'ibihe imana itangaje imana ibaha umugisha bene data ijambo ry'imana ngiri iyo tugumye mu masezerano iyo tugumye mu mategeko iyo tugumye mu ijambo ry'imana imana ibana natwe ikatugirira neza ikaduha umugisha ikaduha amahoro ikaduha kuryama tukwiziguye ikaduha umutekano iyi mana ni serishi ariko iyo abantu bateshutse ibyabo biba amatongo imana itugirire neza reka dusenga imana bene data iri jambo nawe rigire aho rigukura naho rigushyira iri jambo riguhe gutinya imana iri jambo riguhe kubaha imana iri jambo riguhe kwakira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe iri jambo riguhe gukizwa kuva mu bibi ukora ibyiza kugira ngo nawe wemerwe imana yambwiye gahinditse se wowe ukoze ibyiza ntiwakwemerwa yari yagiriye ishyari murumuna we abeli ngo imana iri kumwishimira ngo kubeshya imana iri kumwishimira ni uko yahaga imana ibyiza bitambo byiza imana ibwira kayini iti none se wowe ukoze ibyiza ntiwakwemerwa imana idusobanurire reka dusenge imana kugira ngo imana ikomeze kutuyobora muri byose mana ndagushima kubw'ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye kandi ijambo ritwigisha ko uri imana itabesha uri imana ivuga bikaba kandi yategeka bigakomera uri imana ifite amahame igenderaho uri imana itivuguruza uri imana nziza ndagushima rero mwami ko iri jambo rigiye kutwigisha iri jambo rigiye kuduha kongera kukubona uko uri kuguha icyubahiro cyawe mana kugutinya kurushaho kubera ko uri imana ikomeye uri hejuru ya byose uri imana iri hejuru ya byose uri imana itegeka byose byose urabizi imana nta na kimwe utazi nsengeye ubwoko bwawe rero buri kumva ijambo ryawe mwami ndetse n'abazaryumva kugira ngo buri wese mana azaguhe icyubahiro cyawe buri wese azaguhe umwanya wawe mana buri wese azakubone ko imana iriho kandi ikora ibyo yavuze urakoze mutanga bugingo duciye bugufi rero tuguhaye umwanya wa mbere mu bugingo bwacu uganze kandi utegeke icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya yesu amen.